Loving Arts. We choose to art for better life. We are loving art. We are loving art. Ya. Muri kano kanya ndabasuje, nje kuganira n'ababyeyi b'abana. Ugasanga umwana wawe yaragwingiye, afite ikibazo cyo kugwingira, cyangwa se nubwo yaba afite n'ikibazo cyo kutagwingira, aho ni muzi Imana. Ugasanga ufite igiti cya avoka hariya, inyamaswa, inturo, ipusi, ibiki, zirirwa zirira, kandi umwana wawe akeneye intungamubiri. Ufite ahantu ho guhinga akarima k'igikoni, cyangwa se uranagafite, wako kugenda ugasoroma imboga, ukagenda ugatekera umwana wawe. Ugasanga umuturanyi wawe afite inka, cyangwa nawe urazifite, amavuta wirirwa uyagurisha. Bajya baca umugani mu Kinyarwanda ngo ijya gurisha ihera ku rugo. Banza uhereze umwana wawe amata, yanywa yahage mbere yo kuyajyana ku isoko. Umwana wawe yira intungamubiri nziza. Niyo mpamvu rero muri kano kanya haje Inkingi Talent Competition. Irareba abahe bana rero? Kuva ku wa mbere kugeza mu wa gatandatu segonderi. Aba bana rero bari mu kiruhuko muri iyi minsi. Ngwino mubyeyi, reka umwana wawe aziyandikishe. Aziyandikishe, agerageze amahirwe. Wa mwana wawe umurekure, umuhe abe free, azagerageza yerekana impano. Azayerekana impano. Harimo ibihembo rero bitandukanye byinshi. Ashobora gutsindira amafaranga, ashobora gutsindira, ni byinshi cyane, ni byinshi, muzagiye mujya mubibona. Ye, murekure rero aze agerageze amahirwe nk'uko n'abandi bayagerageje. Nuko bimeze rero. Ngewe twaganiraga nitwa Mitsi Comedy. Abana banyu mubahe uburere bwiza, mubahe indyo yuzuye. Ndabakunda cyane, goodbye. Tuzahurire muri company nababwiye hariya hepfo. Ya. Sawa rero, ubwo tuzahurireyo. Kanumve. Okay. Imodoka yanjye ko yanze kugenda, yari yanze kugenda. Hanyuma rero icyo nari nibagiwe kubabwira rero kirabareba ababyeyi, mwibutse abana banyu kwiyandikisha guhera ku itariki ya 1 kugeza ku itariki 10 z'ukwa 8, amafaranga tukazayabona ku itariki 20 z'ukwa 9. Ababyeyi, mugaburire abana banyu neza, babeho neza.